hari gahunda ya leta twigeze tugaragara mu tugwe w'igihugu hano nta bacika cumi mufitemo bashize genocide 9 kandi yakorewe abatutsi kuki se mutabegera hari ubwo muravuga ngo mugiye gukora mu mwaremeye umuntu wacitse ku icumi abavuzi ko nitwe twaba ibigane kugira ngo tusesekwa munsi y'akabati ntitumenyekane hejuru Nabaremeye hasaba ariko hejuru ntawe abivuze ngo bijye mu itangazamakuru ni mukuru wabimenye urumva mwarabikoze ariko ntibyamenyekanye si mubikore bimenyekane nimuve turacyari mu bihemu mu myobiro hasaba ntabwo dushaka kuri iki gikorwa cyawe cyamenyekanye ubu ni mureba uyu wavuze hano abo baba bavuze gutya ujye kwitangazamakuru mu gihugu hose bararara bamubonye uyu muyobozi wavuga hano bararara bamubonye mu gihugu umuyobozi bwite bwa bica kuri social media kuri YouTube uzabishyira ku mateleviziyo kuri Radio Rwanda kuri televiziyo Rwanda kuri TV tendo mara mateleviziyo yose bizaca ubu rero kandi ndagira ngo mbabwire musa nk'abaje Karere ka Nyagatare Bosco ndumva karabaye ka mbere kakabaye ka kabiri ni nk'amagi noneho n'ikindi kimenyimenye mu gutegura uriya munsi turifuza ko ariwe muzaba busi morali nimwe muzakira Karere ka Rulindo ndifuza ko ariwe muzakira abashyitsi mu ntara y'Amajyaruguru akarere k'ibu karurindo niko kazakira abashyitsi ubu tugiye gutangira gutumira guverinoma yose uko ahaye batumenyesheje igomba kuba iri hariya igomba kuba iri hariya kubera iyo mpamvu ndabashakiye ni umuhimbyi usanzwe udushyira n'indirimbo y'inyarwanda ijyanye na rurindo ndabashakira indirimbo ahubwo y'abavuzi bose ahubwo bose bateranye hamwe guhura n'amagambo sibyo nta ndirimbo muzayimire hamwe hanyuma tuyisohore perezida wa kashakaga inosaka mu mwakarere harimo intore yabyinaga mu gatura muzayizana twumvaga yuko yatanga agatoza abasaza icyo nihuriza mu bandi rumirosaka agashaka n'abantu bafite ingufu tukakira abashyitsi icyo nihuriza muri nanjye bwo icyo mbahaye uwo muntu yemerewe kwishyura ibihumbi 663 utagifite ni ibihumbi 113 umunyamahanga ni ibihumbi 313 ukorera ku butaka bw'u Rwanda ibi bintu bigiye kubaho ntabwo muri tubereka igitabo twateguye ntimushobora kubyumva mu mwaka w'2022 kwinjira mu mwuga w'ubuvuzi gakondo yishyura miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda kuko umwavoka yishyura miliyoni 1000 ajya mu rugaga urabyumva neza miliyoni imwe ubwo ni ukuvuga ngo mwe murimo mwagiriwe ubuntu ayo mafaranga ni umusanzu tugiye guheraho dufite abatekinisiye dufite ibiti bijya kuri tere dufite abandi baca hirya 50 iyo uzishyura iyo tuzi amerika 50 kugira ngo ubone icyangombwa icyangombwa kiragira kiti mu gihugu cya se mu turere tumwe na tumwe hari ahantu hakiri abantu bagurisha imiti ku biyiko imiti ku biyiko mu isoko bigatuma abashyitsi badufungira abashyitsi batugeraho abarwayi twifuza ko bishobotse icyo ngicyo cyo gucuruza imiti mu masoko hirya no hino mu gihugu aricyo icya mbere mwaca kuko twe twabyumvishe kurushaho noneho mukagira itegeko rikarishye ryatuma abo bantu basharira hari aho nyamura nabo nkabwira ati nyamara kujya gucuruza imiti yose ntabwo ari byiza nzi neza yuko uhagaze iwawe hari ikindi kibazo wari ufite ntacyo urakoze cyane iki ngiki reka umuyobozi agisubize maze yigendere ariko mu buryo agiye kugisubizamo ndagira ngo tubwire ko tukwandikira inzego z'umutekano turi gutanga amaretire tubahiri mu mujyi wa Kigali duhereza abayobozi b'imirenge tukamenyesha mudugudu n'akagari kugira ngo hamenye umubare nyirizina iretire igira iti mu rwego rwo
kubunga ubuzima bw'abanyarwanda twifuza kumenya ubuvuzi gakondo ku rwego rw'umudugudu kugeza ku rwego rw'akarere aha tuye ubu n'uburyo akora tukashyiraho urutonde rwa komite y'akarere izajya ikorana nabo mu rwego rwo guca akajagari hari abantu bo mu masoko twashyizeho ingamba nka komite yo kujya tubafata imiti tugiye kujya dufata imiti idafite rebu aka etiketi kariya gapapuro kazaho inyuma aka ugomba gutunga umuti uriho aka kantu turi kubashakira abashoramari bagomba kuduha amacupa apimwe na RSB yujuje ubuziranenge umuvuzi gakondo agashyiramo umuti we akagakura ukagura 20 sibyo noneho tukareba na ya miti yabo ifite ubuziranenge nta bimwira birimo ntaki ibyo tuzasanga bitameze neza ubwo twatangiye gahunda kujya twipakira imodoka tukazajya tugira umunsi wo kubitwika ku rwego rw'igihugu no kubimena urumva uwo muti utujuje ubuziranenge ufite isuku udafite isuku igihe bataradupimira ntabwo twabika mu gice abantu ikindi uriya muntu ucuruza mu isoko ntabwo umutatanga nta kintu na kimwe wujuje umuti wagiye muri zuba wahindutse uburozi reka nawe rero yamubarira kugira ngo anakomeze ajye mu gihe cy'akazi arakoze nishimiye intambwe tugiye gutera kandi iyo ntambwe niyo igiye kudufasha kubaka umwuga ufite izina kandi umwuga udasebetse kuri buri muntu wese icyo yari arimo avuga cy'abantu bacuruza imiti na kigarutseho nawe yakivuze twaragihagurukiye kuko byagaragaye yuko ni abantu barimo kubeshya abanyarwanda rero ku bufatanye n'inzego zacu reka mbabwire ko ubu urwego urwo ari rwose utitaye ngo ni iki ubu uwo duhanze amaso ni umuturage wacu niwe duhanze amaso ntibizagutangaze uzajya kubona ubone ingabo atari na polisi buri ubundi ingabo ntabwo zagakwiye kuba zinjira mu buzima rusange bw'abaturage kuko ingabo zishinzwe kurinda umutekano w'igihugu ariko kubera yuko aho umutekano wacu ugeze urwego tumaze kugeraho umutekano wacu uracunzwe ku buryo bwizewe ubu aho tugeze ni ukuzamura umutekano w'iki rero urwego rwose turi kumwe kandi turafatanyije rero nsoza ndavuga ngo namwe muveyo muze mujye ahabona mu nteko z'abaturage tubabone uhaguruke utinyuke ubwire abaturage ngo nkora ibi n'ibi uburenganzira mfite butangirira aha burangirira aha nk'uko amategeko agira gute abigena abaturage bagusobanukirwe bamenye ngo ukora iki icyo gihe nujya kureba na mudugudu umusobanurira ikibazo wahuye nacyo azagira gute azakunda rero nsoza reka mbabwire mu ijambo rimwe ngo twihe agaciro bityo n'abatuzi bazatumenya kandi ubuyobozi bwacu burahari ngo buduhe agaciro kuko natwe twagize gute twakihaye murakoze cyane kabiri mu kandi kazi ariko ndacyahari nta kibazo mu by'ukuri twigeze twandikira akarere ko kadufasha turi kubona dufite inyota kugira ngo dushimangire dufite inyota y'uko buriya no ku wa mbere mugishyize muri njyanama y'akarere kandi kubyibuza cyane kuko turagenda nabivuze nabigarutseho kare reka nk'uko yarimo avuga ngo reka twongere dutangire burya iyo uvuga ufite aho uhera biroroha ariko ubungubu guhagarara imbere y'ubuyobozi bw'akarere bukavuga ngo reka dushake umurima burya ni n'amateka y'igihugu iki ni ikintu gikomeye cyane ubu kuba umuzungu yaza tukamwereka ngo mu karere ka Rulindo hashobora no kuba ubukerarugendo mukabereka mu karere ka Rulindo ahantu aha n'aha yenda n'urugero cy'inzuzi twafashe ahantu hangana na hegitari 10 tuhatera ibiti dukoresha tuvura iki dukoresha tuvura abanyarwanda ni ikintu gikomeye ndetse kinafite imbaraga kinafite ijwi rikomeye ariko noneho
mbere y'icyo ngicyo reka tubanze tumenye ngo mbese koko ibyo turimo dukora bifite agaciro ni ariko nari mbere yo mbabwira ngo twihe agaciro natwe bazagira gute bazakaduha rero mbere y'uko dushaka umurima reka tubanze twubake uko umuyobozi yari arimo abivuga nitumara kubaka ijwi ryacu rikumvikana mu baturage rikumvikana mu bayobozi ko dufite umurongo muzima dukoreramo nitusaba bazagira gute nitusaba bazagira naho ubungubu mbabisimba beshye rwose kubabwira ngo ngiye kubasabira umurima wo guteramo imiti nabo kuyikoresha tutarabamenye ngo tubabone neza biragoye rero nimubanze muze mujye ahabona dukorane neza nibyo tuzasaba bizakora murakoze cyane mureke tugire urufatiro uyu munsi tugire urufatiro rukomeye tugire icyerekezo tugire imirongo tugenderaho twubahirize gahunda za leta nanjye nimubahiriza gahunda za leta muzaba muncira inzira yo kunyuramo rega ukuyobora abantu turi ibyigomeke muzi ko twese ibyigomeke bari mubizi turi ibyigomeke mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo mwe mubizi itsinda rya rero risigaye ry'ibyigomeke ni abavuzi gakondo n'umupira umukino w'umupira n'abatoro oya twebwe batushyize hamwe tugatumwe n'amapfa n'abadini amadini rero baratwiyitirira wera hano ararwaye umutwe shyira mu izina rya Yesu mutwe se neza yatike yacitse yesu arawukeka hari ikintu uzadufasha yesu yashize hari bari abasenga hari za masaka hari umudamu w'umuvugabutumwa yavuze ijambo ribi hari n'abashyitsi bari bari iwanjye ariko numvishe bimbagamiye ndavuga ati umunsi nzabona n'abayobozi b'igihugu we yaravuze ngo biyaga abavuzi gakondo ngo bababwira ngo barababeshya ngo ni abapfumu ngo narisikora yabivuze kuri TV hano barakwiye kuzareba uburyo ki ikiganiro ntamenye igihe cyatangiwe ariko kuri TV One ni kuri TV One naramenye igihe cyatangiwe nanjye kugisaba twakurikirana ningera mu rwanda muze kuza kuza ku itariki ntumvishe dusebeje barakurikiranwa buriya radiyo igira amagambo uvugiraho niba ukinjira mu bizi ko nari umunyamakuru wa radiyo disi ugira ibintu usinyira hariya ko nutatinda ibyo bintu uzabihanira biba bifite kondisiyo bariya rero ni babandi baza bakugura ikiganiro maze kurwara ikirimi ubwo gifata imitsi y'ubwonko yasaga ihagaze noneho kugira umwuma nkajya kwa muganga nkavuga ati ese ndwaye iki ati ni igifu bakaba imiti kandi atari igifu noneho ubwo imiti narayifashe ishoboka ubwo mu kuvuga ngo ndagikize naje kujya kwikatisha sinamenye barakina se umutwe ku ruhare umeze sinaryabaga cyangwa mbe nahagarara yaba gucika igufu ahubwo wenda hari nk'abantu b'abadogiteri nk'uwo akinciye we narabaje ati ntabwo bapfe gukicisha yaravuze ngo yari dogiteri natwe wenda abavuzi gakondo ntabwo twakwiha ako kazi tutagashoboye tugomba kuvuga ati jya kwa muganga bamuha imiti babona benda byanze hari uburyo benda bashobora kumutransifera nk'aho bashobora kukimukata bakakimukata hari n'uburyo bakabona ko wabuze iyo nyama akayigura kuzuze turapimisha ikindi nanone nshimira ubuvuzi gakondo ubu ngubu hari abavuzi gakondo b'inararibonye ko ntavuga naje kurwara peritansiyo urushinge rugera ku ijana mirongo icyenda na kane noneho ngera n'aho imitsi yo mu mutwe icika kuva biranga guhagararira cyane bishoboka ubwo ngeze hari ibitare muganga aravuga ati ntabwo utabana ibitaro mubaze ko mu bitaro ngeze ikintu aravuga ati murameze nabi mujye baneye murasebuka maze kuvayo peritasiyo irakomeza irazamuka nza kugira amahirwe uri uzamukunda Justine buriya ni umuganga navuga ukoresha ukuri gushoboka kuko hari umuntu wigeze kuba umuti nta kintu wenda navuga wambaye ariko icyo gihe nari mfite randevu ya buri cyumweru bari bambaye buri munsi nabatira ngo bayishobora ya buri cyumweru maze kujyayo nsanga urushinge rwavuye ku ijana na mirongo icyenda na kane rufite ijana na mirongo icyenda ijana na makumyabiri mu cyumweru kimwe n'abaganga bari baje ati atese ati wakoresheje imiti yawe ndavuga ati ngewe nakoresheje imiti yacu hari umuntu wavuye ati
timura tera timura hanga timura timura shuru. Yari kora mimi tiraba pfumu atavura umutima ya Mungu ati akawongera. Yego numva byatanga kina none hari umwana w'imfura yanjye afite ubwo naza kugira abana. Yarafite ikibazo cya asima. Noneho amaze kugira ikibazo cya asima burya amahugurwa ni meza nk'uko nadufasha tukaduha amahugurwa ahagije. Tumaze kugira ubutare ubwo ntegera mu bavuzi. Buriya igihe umuntu akuganira n'abasaza. Ndavuga ati ko ufite umwana urarusemeka. Arijya asemekaga tukavuga ati se byarangiye bimeze gute. No ku mama agasemeka. Noneho abasaza baravuga ati genda ufate uyu muti uyu n'uyu. Nagatuza kari ka pimpi kugira ngo ni ikintu namukuze. Namusiga, namuha akanwa. No kwa muganga ikintu yarabonye na sister maitrise wa sashka. Aravuga ati fata umuti, umutima wawe ukamugabanya neza ukongera ukagaruka. Ariko ndashima Imana kuko bayobozi abavuzi gakondo turashoboye kandi imiti yacu ifite agaciro n'ireme imiti ikaba yacu ya gakondo ari twebwe bavuzi gakondo tugira akamaro ari ku miryango yacu n'abanyarwanda tuvura nkaba nabasaba yuko mushoboye mwaduha amahugurwa ahagije ikindi nanone saba na Dirigiteri wa Mbeisante numva uvuze ko umaze imyaka itanu ntabwo mu bavuzi gakondo twari twabona umuyobozi wa Mbeisante ari hadusura akarere umuyobozi ndabeshya wa organizasiyo ntabwo bigeze badusura nta kivuga sinabeshya muriya gusurwa aza kugisubiza ko gusurwa bituruka ku muyobozi uri hejuru baba tuzamanukana nibo bazemera kuza kureba abantu bifite ariko umuyobozi wo hejuru yasinziriye namwe burya mubigenderamo tubigenderamo ariko turabizeza ko bitazongera ibyo ni ikosa ryacu ry'abayobozi batubanjirije bayobozi mubashimira nabamushimira yuko urimo uturi hafi ibihe byagiye bicamo twagiye ducamo bibi twiza yuko uzabidukosora bishoboka kuko urashoboye twe twagutuye tukwizeye jewe kugira ngo ujye kumenyekana ku rwego rw'igihugu murabizi ko natangaga ibiganiro by'umuryango nicyo kintu cyatumye menyekana iyo ngize ngo ngiye kujya kwa Mwansanga abibona abireba buri munsi ibyo nagendaga mvuga njya kuhagera nsanga abizi nibwo rero tumenyekanisha ibikorwa byacu bivuze gakondo si umwanda bivuze gakondo si uburozi ubuvuzi gakondo abandi mu bindi bihugu barakize mu buvuzi gakondo araza bagakoma amashyi kuko avura nk'abandi bananiwe abantu bazatuma hanze nanjye nzabarenduma kuko ingiwe ngiyeyo kabiri noneho ubuvuzi gakondo uburyo dushaka ko tubwubaka turashaka iriya karita yawe uwo akarere tuzayihereza uzayimupimira yireba ko ari nzima ucisheho imashini ayirebe iyisome twandike urutonde rw'abo duhaye namwe mumusinyire abo abazibonye si byo urutonde rwanyu mufite hari urwo dusiga mu karere uyu munsi ariko hari n'abandi bazagenda biyongeraho babaruwe abibaruje tubasiga mu karere